Nongeye kubasuhuza mwese, ndabifuriza kugira ubuzima bwiza, ndabifuriza kugira urukundo, nkabifuriza kandi kugira ibihe byiza. Aho muri mwese rero ndabasuhuje kandi mbashimira ko mukomeje kunyereka ko mukunda ibiganiro tubagezaho. Nitwa Isabelle Dusengimana, mbahaye ikaze mu kiganiro cya none. Ikiganiro cya none tugiye kureba zimwe mu mpinduka ziba nyuma yo gushaka cyangwa se nyuma y'urushako, nyuma yo gushaka uwo mubana. Ariko noneho tunarebe ngo wabyitwara mute muri izo mpinduka. Turibuze kuvuga impinduka zirindwi zigaragara cyane kuri benshi nyuma yo kurushinga. Kuko nyuma yo kurushinga cyangwa se nyuma yo gushyingiranwa, wabishaka utabishaka, haba impinduka. Izo mpinduka rero zibamo mu buryo wabagamo cyangwa se uko mwabanaga n'umusore cyangwa inkumi mwarushinganye. Ni impinduka ziba ariko bitavuze ko zitera ibibazo mu bashakanye, ahubwo wenda igitera ikibazo ni ukutamenya uburyo bwiza bwo kuzibamo kugeza muzimenyereye. Kuko hari ibyo muba mwaramenyereye mbere mutarabana. Iyo mumaze gushakana hari igihe bihinduka, byaba ibyiza cyangwa se ibibi. Zimwe rero muri izo mpinduka ziba nyuma yo gushyingiranwa n'uko wazitwaramo. Turahera ku mpinduka ya mbere, uburyo bw'imicungire y'amafaranga. Iki ni ikintu nyuma y'urushako benshi bagaragaje ko gihinduka. Utarubaka urugo, hari uburyo wakoreshaga amafaranga yawe, ndetse n'uwo mwashakanye nawe akagira uburyo bwe ayakoresha. Na cyane ko yabaga ari amafaranga ye, nawe akaba ari amafaranga yawe, ufite uko wakoreye nawe ufite uko yakoreye. Iyo rero mutabiganiriyeho ngo muvuge muti umutungo turawuvanze, amafaranga tuzajya tuyakoresha gutya, mu byumvikaneho bibateza amakimbirane mugitangira kubana. Kuko nyine uba wibwira ko uburyo bwawe ari bwo bwiza, n'undi akibwira ko uburyo bwe ari bwo bwiza. Ushobora kuvuga uti ngiye w'amafaranga agomba kujya muri banki, nkamenya ko nabitse amamiliyoni. Undi akavuga ati nyamara amafaranga tugomba kugira ibintu tuyashoramo bikunguka. Bibaye byiza rero mwabanza mukabiganiraho mbere yo kurushinga, mukarushinga mwabiganiye uburyo muzayamucunga imari. Ariko na nyuma yo kurushinga mubana, mukajya mubishyira mu ngingo mugomba kuganiraho, niba ari zo mujya muganiraho z'urugo. Ni byiza kandi kubiganiraho mutarabitonganira, kuko kumvikana ni cyo kintu cy'ingenzi cyane. Mukumvikana uko muzajya mukoresha umutungo wanyu, ariko mukabiganiraho mutari mwabitonganira ngo usange umwe amafaranga yabonye hari umuntu ugomba kuyabikaho ngo mu rugo. Ayo yakoreye hari umuntu agomba kuhita yaha. Yego murabana ndetse n'umugabo n'umutware w'urugo, ariko mwese mufite uburenganzira kuri uwo mutungo. Nyamwahisemo kuyashyira kuri banki, buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga ngo hari ikintu gikenewe ngomba kuyafataho. Niba mwahisemo kuyashora mu mushinga runaka, mwese mufite uburenganzira bwo kuri uwo mushinga mwayashoyemo, kuko mwese ni amafaranga yanyu. Ikindi kandi, niba koko mvuga uti umugabo n'umutware w'urugo agomba kujya acunga umutungo, cyangwa se umugabo akavuga ati umudamu ni mutima w'urugo agomba kujya acunga umutungo, ntabwo ari byiza kuba wabuze uburenganzira mugenzi wawe ku mafaranga y'umuryango. Ibintu byo gucunga umutungo cyangwa se imicungire y'amafaranga ni impinduka iza bwa mbere mu mibanire nyuma yo kurushinga. Reka twe kuyitendaho tujye ku cya kabiri, hari uguhindura inshingano. Mbere yo gushyingirwa, mbere yo kugira umufasha, hari inshingano waba ufite, ariko usanga zitandukanye n'iz'ubungubu ufite nyuma yo kurushinga. Ubungubu nyuma yo kurushinga ufite inshingano yo kwitaho, kwita ku mwashakanye, ndetse no kwita ku bana mu gihe mwamaze kubyara. Umugore n'umugabo mwese mumenye ko izi nshingano uko ari eshatu muzifite. Buri umwe umwe rero akwiye kuba hafi y'undi, kuko nyuma yo kurushinga izo nshingano eshatu zigomba gushyirwamo ingufu kurusha mbere mukirambagizanye. Niba wenda waramwandikiraga ubutumwa bw'urukundo kabiri ku munsi, ubu ngubu ugomba kukuba kabiri bukabone. Niba agiye mu kazi mubwira akazi keza, ni inshingano zoroshye kuzikora kandi zigira umusaruro mwiza mu rukundo rw'abashakanye. Hanyuma rero akaza no kwita ku bana mwabyaye, ntabwo umuntu umwe ari ushinzwe kwita ku bana. Niba umuntu umwe azanye umugati w'umwana, niwe ugerageza ugaburira umwana. Ufatanye izo nshingano zo kwita ku mwana, kuko akeneye urukundo rwanyu kandi n'inshingano zanyu. Kwiyitaho nabyo mubikomeze.
niba ukirambagiza umukobwa warambaraga ipantaro iteye ipasi cyangwa se ukambara jeans nziza nyuma yo kurushinga n'ubundi komeza gutyo n'ibintu ashoboka kurushiraho kurya indi wajyaga wambara mukobwa nayo niba warambaraga ukaberwa agakanzu keza n'akajipo keza bikomeze gutyo cyangwa se niba nyuma yo gushakana hari imyambarire mugomba kumvikanaho izo zaringira nabyo mukabyumvikanaho icya gatatu habaye impinduka mu bijyanye n'itumanaho kuko mbere mutari abana akenshi mwakoreshaga ikoranabuhanga ariko mugahura gake y'amaso ku maso mugahura kuri telefone kuko ntabwo mwabanaga no kumusura nyine ukabona ko ari ibintu bigutunguye ubunoneho murabana kandi uburyo muganira umuntu ari kumwe n'undi biba bitandukanye n'uburyo uganiriza umuntu muganira kuri telefone ubunoneho rero ubwo mwashakanye cyangwa se mwamaze kuba umwe mukeneye cyane ko amagambo mwandikiranaga ukayamubwira no kuri telefone uyamubwira amaso ku maso kuri telefone waramuhamagaraga sheri wariye waryamye wabyutse sangahe ubu noneho bimubwira amaso ku maso urifuza iki umeze neza waramutse ute nubwo mwararanye azarushaho kunezerwa nawe abikwiture bidatinze katurebe ikindi mibanire n'abandi bantu iyi ni ingingo ndende ibaho nyuma y'urushako ko mutarashyingiranwa wumvaga ufite uburenganzira bwo kujya wushatse nta n'ubanje gusaba uruhushya nta ubanje kubimenyesha ukajya gusura aba friends inshuti ugasohokana n'inshuti ntawe ubikubaza ukabagurira ntawe umuntu bibajije ndetse nawe mu muryango wawe ukajya yuko ubyifuza nyuma rero yo gushyingirwa ibyo bishoboka guhinduka ko ufite ahantu utagomba kurenza ko ufite inshuti utagomba kurenza kujya gusura kwakundi bavuga ngo ku mugoroba uze dusangire inshuti yanjye ntabwo bizakunda ntabwo buri mugoroba uzajya gusangira n'inshuti na cyane ko twabonye ko inshingano ziyongera ariko hari ibyo uba ugomba gusabira uruhushya hari ibyo uba ugomba kwemererwa ibindi ntubyemererwe yego ntibivuze ko bizahagarara burundu ariko bizahinduka uburyo wabonaga n'abantu ukabanza ukamenya ko umunezero wabonaga uri kumwe n'izo nshuti n'abavandimwe ugomba mbere na mbere kuwukura kuwo mwashakanye kuko asa nk'aho ya myanya yabo yose ayihariye yaguhisemo wenda nubwo bitaha burundu ariko akubuze gukomezanya n'inshuti n'abavandimwe ntuzabigireho ikibazo ukamenya ko ariko urugero byari biriho atari rwo ruzakomezaho niba buri wa gatanu mwasohokanaga n'inshuti ubu bigiye guhinduka wenda bibe rimwe mu kwezi cyangwa ntibinakunde indi ngingo rero iba nk'impinduka nyuma y'urushako ni ukuba mudahuje mu nzozi mufite n'ibyo mwifuza by'ahazaza mbere buri wese yabaga afite inzozi ze z'ibyo yifuza kugeraho ariko ubu ngubu kugira ngo bigende neza murasabwa kugira inzozi z'urugo buri wese ashyigikira undi kugera ku nzozi ze mu gihe zifite kandi zifitiye urugo umumaro mwiza cyangwa se intego mushyigikirane kuko iyo mudahuje inzozi z'urugo rw'ahazaza rwanyu urugo rurasenyuka bakarwita rwa rugo rw'ibikenyeri urugo rudakomeye urugo ruhungabana kuko ntabwo muhuje icyerekezo ntabwo muhuje inzozi niyo mudahuje icyerekezo rero bizangirika muzacaha undi ashanga usanga byapfuye ariko nimuhuze inzozi uzanyura hano n'undi anyura hano muhurize hamwe ibintu bigende neza cyane indi mpinduka ijya ibaho ni ukwibeshya ko urugendo rwarangiye mwarakundanaga mwaratenetanaga mwahanaga impano mwarandikiranaga mwarasohokanaga byinshi cyane ntabwo rero birangiriye ahangaha kuba yemeye kuza mukabana cyangwa se yemeye kukuzana ngo mubane izo mpinduka zishobora kuba ku bamaze gushyingiranwa kuko buri wese yituriza kumva ko nyine yageze aho ashaka kugera mbese intego yari iyo kubona abanye n'umukobwa cyangwa umusore yakundaga ubundi nyine bikarangirira ngo mugasigara nta ntego y'ubuzima bw'urukundo rw'ahazaza mufite imbere nyabuna na nyuma yo gushaka urukundo rukomeze rukomeze guha agaciro uwo mwashakanye akubere umutarutwa akubere rudasumbwa nk'uko wakamuhaga mbere mutari abana bizatuma mugira urugo rwiza kandi buri wese afataho nk'icyitegererezo ntabwo urugendo rw'urukundo ruba rurangiye nyuma yo gushyingiranwa oya muba mugomba gukomerezaho cyangwa se mukuru ryoshye
Indi mpinduka niyo tugiye gusorezaho no kumenya ingeso utaruzi. Rugo nyuma yo kubana n'umuntu ushobora kubona ingeso utaruzi na rimwe uwo mwashakanye. Mbere wenda ikaba yagutungura cyane cyangwa se wabo urusanzwe yizi ikarushaho gukura. Witangira kwicuza impamvu wemeye kubana nawe aho gukomeza umuganirize urukundo rurenze n'urwo mwakekaga mbere. Ikakwirengagiza ibibi ubona ko mwashakanye uhanga amaso ibyiza bye kuko biba bihari bizagufasha. Nyabuna niba hari ingeso uvumbuye utaruzi, kerageza umuganirize umenye impamvu. Ashobora kuba yaraguhishe ko atanywa wenda inzoga ni urugero kuko abenshi iyo bahuye n'icyo kibazo usanga hari impinduka zibaye akavuga ati nashatse umuntu w'inzoga kandi ntabwo ari byo nashakaga. Ushobora kumufasha akayivaho cyangwa se ukamufasha mukayisangira ariko ntibibe ikibazo ku rugo rwanyu. Izi ni zimwe rero mpinduka zishobora kuba nyuma y'abashakanye bamaze igihe gito bashakanye bikaba bishobora kubasenyera no kuba intandaro y'amakimbirane ahora mu rugo igihe mutabyitwayemo neza ngo mubiganireho kandi mufashanye mwese mube mufite intego yo kugira urugo rwiza. Ibi ushobora kuba rubizi cyangwa se ubimenya aka kanya. Ndagushimiye rero kuba wabikurikiye hari isomo bigusigiye. Reka nkurarikire gukomeza gukurikira ibiganiro tukugezaho kandi ngusaba gukanda kuri subscribe niba ukunda ibi biganiro. Ibihe byiza kuri mwese.